tubahaye ikaze bakunzi ba BTN TV aho muherere hose mu ntara zose z'igihugu ndetse no mujyi wa Kigali nizere ko mumeze neza uyu munsi rero ni umunsi wo kucyumweru ubu nanone tugarutse muri anti coronavirus campaign aho tugiye kubagezaho amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya coronavirus cyangwa se COVID-19 kimaze kugariza u Rwanda Afrika ndetse n'isi muri rusange Nkuko mubimenyereye rero duhera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda aho kugeza aya masaha y'umugoroba nta kesi nshyashya iraboneka y'umuntu ushobora kuba yanduye iki cyorezo cyangwa se yaba yitabye Imana kubera iki cyorezo niyo mpamvu dukomeza kubakangurira ngo nyaboneka mukomeze mwirinde iki cyorezo kuko kiri gufata indi ntera niyo mpamvu Iki ni cyaryo cyose gishobora gukorwa kugira ngo twirinde iki cyorezo mwagikora harimo gukaraba intoki harimo kudasuhuzanya harimo kuguma mu rugo ndetse wakumva unarwaye ukaba wakishyira mu kato ubwawe cyangwa se ukaba wahamagara rimwe kane nkuko mubyumva rero ko mu Rwanda nta kesi nshya irimo gusa hari byabaye hari tangazo ryasohotse ryerekeranye n'ibiciro biri gushyirwaho ibi ciro ahantu henshi hagiye hatandukanye amabotike amasupermarché wasangaga abantu bagiye bahindura ibiciro icyaguraga igihumbi ugasanga kiri kugura inote ya bibiri ugasanga ibintu byose byagiye bihinduka ariko hari tangazo ryasohotse aho ryavugaga ni ministeri y'ubucuruzi n'inganda yasohoye iri tangazo kuri uyu munsi aho bavuze bati hashingiwe ku itangazo by'ibiro rya ministeri w'intebe ryo ku itariki 21 Werurwe 2020 rishyiraho ingamba nshya zo kurwanya coronavirus ministeri y'ubucuruzi n'ingamba n'inganda irasaba abacuruzi bose muri ibi bihe bidasanzwe ibi bikurikira Icya mbere kwirinda kuzamura ibiciro by'ibicuruzwa byaba ibikorerwa imbere mu gihugu cyangwa ibituruka hanze y'igihugu ubwo rero abacuruzi bose bumve ko iryo tangazo ribareba ikindi cya kabiri kumanika ibiciro ku buryo bigaragarira abaguzi icyo nacyo bagomba kukirinda ndetse bishobora no kuba byabaviramo gufungwa ndetse no guhanwa ku bantu bashobora kuba bakongera ibiciro Ikindi cya gatatu muri iri tangazo harimo kwirinda gukoresha ibipimo bitujuje ubuziranenge no gucuruza ibyarengeje igihe. Yaboneka abantu murimo muracuruza mwirinde gucuruza ibintu byarengeje igihe mushaka inyungu zanyu ahubwo murebe inyungu z'abantu bose. Hanyuma ikindi cyari kirimo muri iri tangazo harimo kwirinda kubangamira abagenzuzi b'ubucuruzi mu gihe baje babagana. Yes, ibyo byose murabyumva ndetse nyuma y'iritangazo haje na tarifu yerekana uburyo ibintu birimo biragura ku isoko niyo mpamvu kugira ngo umenye ibi byose ku mbuga nkoranyambaga za BTN TV hose biriho yaba kuri Facebook yaba kuri Instagram ndetse na Twitter ya BTN TV wasangaho ibi biciro ese umuceri uri kugura ngahe ese amavuta ari kugura ngahe ibyo byose muraza kubibona kuri social media za BTN TV ndetse dukomeza kubwira abaguzi ngo muve mu rugo ariko mugiye guhaha ibintu muri bukenere mbese mwirinde ingendo zidakenewe ikindi kandi aho ni mu Rwanda hari uburyo bushya bwaje ni process yo kugira ngo uhamagare wisuzume ni mu gihe uramutse ugaragaje ibimenyetso by'iki cyorezo cya coronavirus cyangwa se COVID-19 niba ukeka ko wanduye uhabwa ubufasha bw'abaganga hari process biri gucamo ariho benshi bakundaga gukoresha uburyo bwo guhamagara 114 ariko noneho hari abatinyaga ngo nimpamagara ndajya kumva numve bangezeho ibintu nk'ibyo ariko ubu none uburyo bwiza ushobora kuba wavuga uburyo umeze ushobora kuba wakoresha telefone yawe nta kindi bisaba ni kuba wakanda akanyenyeri rimwe kane urwego muri studio baradufasha batwereke process bicamo kugira ngo utangire kugeza naho uri busoze Nukuvuga ngo ahangaha iyi prosesi wowe ukanda telefone yawe akanyenyeri rimwe kane urwego hanyuma ugakurikiza amabwiriza ikintu cya mbere urumva ko ari ugukanda akanyenyeri rimwe kane
urwego ikindi gikurikiraho rero uhita uhabwa cyangwa se iyindi message ikubaza ngo urakoresha uruhe rurimi ushobora kuba ukoresha ikinyarwanda ushobora kuba ukoresha icyongereza ushobora no kuba ukoresha igifaransa ibyo ngibyo nibyo bizagufasha kugira ngo ubashe kumvikana n'abantu bagiye kugufasha mwiri iryo suzuma ry'iki cyorezo nyuma yaho rero Iyo umaze gukanda wenda rimwe ku Kinyarwanda ushobora gukanda kabiri ku Cyongereza cyangwa se ugakanda ku gatatu ku Gifaransa ikindi gihita gikurikiraho barakubaza ngo ufite umuriro bakubaza nimba ufite umuriro hari option ebyiri hari ukuvuga yego hari no kuvuga hoya iyo wumvise nta muriro ufite ukikoraho kumva nta muriro ukanda rimwe ariho oya Iyo wumvise ufite umuriro ukanda kabiri ariho yego ikindi bahita bakubaza barakubaza ngo waba ukorora waba ufite akayi kuba wumva uri gushaka gukorora kuba wumva uri gukorora cyane kandi mu byukuri ntiwanyagiwe ngo uravuga ngo ndi inkorora nayikuye mu kunyagirwa nta kintu na kimwe cyaguteye iyo nkorora aho ngaho uhita usubiza iyo ari oya ukanda rimwe iyo ari yego ukanda kabiri Ikindi kandi gikurikiraho barakubaza ngo waba uhumeka nabi cyangwa ubura umwuka uburi kwiyumva wowe ubwawe urumva se ndimo ndahumeka ndumva ndi guhumeka amasigamana ndumva birimo birangora aho ngaho naho uzahita usubiza nyabuneka ntiwange gusubiza yego mu gihe wumva utameze neza ahubwo nimba wumva umeze neza ushobora kubita wavuga ati oya ntago numva mbura umwuka nimba wumva kandi uri guhumeka ukabura umwuka ushobora kuhita ukanda kabiri ukavuga yego urumva ko ari process nziza birakomeza bakaba bakubaza ngo wabuheruka mu gihugu kirimo indwara ya coronavirus mu minsi 14 ishize kesi nyinshi mwagiye mubona muri iki gihugu cy'u Rwanda benshi bari bagaragazaga ibi bimenyetso ariko abenshi muri bo wasangaga baravuye mu bihugu byo hanze ugasanga bose bagiye babikura aho bagiye baca kuko ntago kesi ya mbere ntago yabonetse mu Rwanda ngo tuvuge ngo twakongeje ibindi bihugu byaturutse mu Bushinwa birakomeza mu bindi bihugu bimaze gufata ibihugu byinshi Niyo mpamvu rero bakubaza icyo kibazo niba uzi koko ko hari ingendo iheruka gukora urasubiza yego hanyuma waba ntazo ugasubiza oya ikindi kandi bakubaza barakubaza ngo hari umuntu mwaba mwarahuye ufite ibimenyetso bya coronavirus cyangwa uyirwaye hari igihe ushobora kuba warahuye n'umuntu ugasanga arimo arakorora akavuga ati nyamara nge mfite umuriro ati nyamara nge nacitse intege ibyo ngibyo ugomba kuhita usubiza yego mu gihe koko hari uwo muntu mwigeze muhura yaba afite ibyo bimenyetso cyangwa se waramenye ko ayirwaye iyo rero ibyo ngibyo atari uko bimeze usubiza oya ikindi rero kikurikiraho bakubaza ahantu utuye nyuma yo gusubiza ibyo bintu byose bakubaza ahantu utuye ese utuye mu mujyi wa Kigali ese utuye mu majyepfo ese utuye iburengerazuba ese utuye mu majyaruguru iburasirazuba Ibyo ngibyo ni ibibazo bakubaza buri ntara ibifite kode yayo. Nk'umujyi wa Kigali abari rimwe ugenda ureba ukuntu bimeze hanyuma ugasubiza. Icya mbere bashobora gusanga koko ushobora kuba urwaye coronavirus ariko ikintu cya mbere ni ukubaha amakuru ya nyayo yizewe. Ikindi kintu kandi bahita bakubwira iyo umaze guhitamo intara ubamo bakubaza noneho akarere. Tuvuge nimba uba muri Kigali abahisemo umujyi wa Kigali barakubaza ese ni muri Nyarugenge ni muri Kicukiro ni muri Gasabo icyo gihe nibwo uhita uvuga ahantu uturuka tuvuge ahangaha wenda turi muri Nyarugenge aho ngaho icyo gihe uzahita ukanda rimwe nimba wenda uri muri Gasabo kandi kabiri nimba uri muri Kicukiro ukande gatatu nyuma y'ibyo rero baguha message bitewe n'ibintu wagiye usubiza ushobora kuba bagiye basanga ufite ibyo bimenyetso basanze waravuye hanze y'igihugu kandi igihugu warurimo bari bafite iyo virusi hari ibyo bazagusubiza niba kandi wenda ibyo bimenyetso ntabyo ufite hari nibyo bazagusubiza nkuko mibona kuri screen zanyu hariho byose byerekana uburyo wagiye ubazwa ese wasubije gute rero kuri process ya nyuma bakugira inama Hari igihe bashobora kuba bagiye kukugeraho bitewe n'ibisubizo wagiye utanga hari n'igihe bashobora kuguha inama mu nama batanga
hari giye bakubwira ngo irinde ingendo zidakenewe, irinde kuramukanya utanga ibiganza, karaba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune, irinde ahateraniye abantu. Twagiye tubivuga kenshi ko abantu bose bagomba gukurikiza izi ngamba, ari byo gukaraba amazi meza n'isabune, ari byo kuba wakirinda kujya ahantu hateraniye abantu, ari byo kuba wakaraba intoki nabibabwiye ukoresheje amazi n'isabune. Ibyo byose ugomba kubikora kugira ngo wirinde iki cyorezo nyaboneka. Iki cyorezo cyugarije isi, n'umwanzi wacu twese, niyo mpamvu tugomba kumurwanya kwese turi hamwe. Yesu, urabyumva rero iyo process bicamo kugira ngo ubashe kwisuzuma wowe ubwawe, ubashe kumenya ngo se bimeze gute, ndetse babashe no kukugira inama. Nta kindi wakora ni akanyenyeri rimwe rimwe kane urwego, ndumva bisobanutse. Tugiye rero hanze ya y'u Rwanda, ubu noneho muri Afrika bimeze gute? Kare hari raporo twabahaye y'ukuntu muri Afrika byari bimeze, Uganda niyo yari yongereyemo muri Afrika, ariko ubu byamaze guhinduka. Noneho ubu kesi zigera ku 1,277, ni ukuvuga ngo ni kesi z'abantu bamaze kwandura iki cyorezo cya coronavirus. Urumva ko kimaze kugariza isi, ndetse muri izo ngizo saa sita hari ibyo twababwiye, ubu noneho hiyongeyeho kesi 91. Nimvuga kesi umva abantu 91 bamaze kwandura iki cyorezo, kandi mu by'ukuri batari bakirwaye. Niyo mpamvu tugomba kwirinda gusikiza muri izo kesi zirimo, nta y'u Rwanda irimo. Ikindi kandi muri abo ngabo bamaze kwandura iki cyorezo harimo n'abamaze kwitaba Imana. Hari abamaze kwitaba Imana, ubu muri rusange abamaze kwitaba Imana ni abagera kuri 39 muri Afrika, ndetse kare umubare twababwiye ubu hamaze kwiyongeraho abantu 4. Murumva ko ari ikibazo gikomeye, ndetse abamaze gukira bo ni abagera kuri 72, harimo nabo 4 bamaze gukira bashya. Urumva rero ko bikaze, igihugu kiza ku mwanya wa mbere mu kugaragaza kesi nyinshi muri coronavirus yo muri Afrika ni Egypt, aho ikurikirwa na South Africa, hanyuma igihugu cya gatatu kikaza ari Algeria, kigakurikirwa na Maroc. Urumva ko ni ibintu bikomeye cyane. Afrika natwe twaratewe, abatangiye bavuga ngo urabona twebwe abanyafrika nta gucyorezo kidufata. Oya, murabibona ko natwe kesi zamaze kuba nyinshi, kandi tutirinze tudakomeje, ni ukuvuga ngo twirinze negligence, ni ukuri ibintu byagenda neza. Nabonye ingero nyinshi z'Ubutaliyani. Ubutaliyani bari kurira bakavuga ati nyamara iyo tumenya mbere tukabasha gushyira mu bikorwa ibyagombaga kuturinda, ntabwo kesi zari kuba zaranganye gutya. Ariko kuko bagize negligence byabakozeho, gusa muri iki gihe bwo urabona ko byatangiye kumera neza cyane. Ku isi muri rusange bimeze gute? Buri gihe imibare igenda ihinduka, nk'uko mubibona ahangaha ifoto ya mbere bari batweretse iratwereka Ubushinwa n'ubundi bukiri ku mwanya wa mbere, bukurikirwa n'Ubutaliyani. Gusa igitangaje, ubu ngubu USA abo bari kuba biyongera cyane, urabona ko mu Butaliyani bo byamaze guhinduka, ariko muri USA ho byamaze kongera kwiyongera. Urabona ko hamaze kwiyongeraho ku 632, hanyuma abantu bagera kuri 86 bakaba bamaze kwitaba Imana. Ni ikibazo gikomeye, niyo mpamvu nkomeza mbabwira mwe mwese ngo mukomeze inde ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gutuma natwe tuba kuri iyi liste hejuru, byaba bibi cyane. Yes, ku isi yose rero uko bimeze, imibare naho irimo iriyongera, buri kanya iba yiyongera. Ubu ngubu abamaze gupfa ni 13,738, abamaze kurwara bo ni benshi bagera ku 332,315, ni benshi cyane. N'abakira bageze ku 96, n'abandi bantu 6. Niyo mpamvu mbabwira ngo ibi tugomba kubigira ibyacu, twirinde movement zidakenewe, dukomeze twirinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma tugwa muri uyu mutego, tugwa muri iki cyago, mbese iki cyorezo giteye ubwoba. Ya rero ayo niyo makuru twari tubafitiye yerekeye na coronavirus mashyashya.
reka mpinira hangaha mbabwire ngo mukomeze mukurikire gahunda za BTN TV anti coronavirus campaign yo irakomeje ndetse ibiganiro byatambutse wabisanga no kuri YouTube channel ya BTN TV ariyo BTN TV Rwanda reka mbashimire mwese twabanye mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola.